kwirengagiza ko na ekipe yahagarariye Rwanda irimo ariko abasha kubona abantu bangana gutya bari muri baza kureba ino mikino nabatse bravo ku banyarwanda nikigaragaza ko badashaka kugaragara ko igihugu cyabo cyaseba cyatiba ibaba ku ruhando mpuzamahanga kuko ama shene arenga 20 agiye kwerekana ino mikino turi kumwe nani gikona international papa gikona gikona international kandika ubitandukanye gikona international gikona cyangiranye yes good ariko namavuba arimo ariko nabo babibone bavuga ati twabugeze mu Rwanda dusanga abafana urumva nubwo twavuyemo nta kibazo twe nta kibazo gusa babone ko twebwe nuko twaryakiriye dushwanyaguza dubafite abafana zose turazifana kugira ngo natwe bacangirange batwinjirize kwa kundi nta kibazo dore iyi stade nayikozeho ikiyede ya mbere wakoze iki ikiyede kwiriya stade yubakwa bwa mbere wakoze ikiyede bubaka ino stade uravuga stade amahoro cyangwa ino arena amahoro arena ni ejo bo durumva nashaje ok turababaye ko nta kipe yakihari ariko ntabwo twabara gusapotinga nyine abo bene wacu bo muri Africa. The Choice Live. Yes, iyi ni The Choice Live turi kuri BK Arena. Nje nitwa Ndayishimiye Fabrice cyangwa se Ndayishimiye Fabros amazina yose wanyita nta kibazo na kimwe kabisa. Turi kuri BK Arena hagiye kubera imikino ya Bar 2024 ni Bar cyangwa se season ya kane murabizi ko Bar ya mbere yabaye muri 2021 ibera mu Rwanda n'ubundi itwarwa na Zamalek 2022 irongera 2023 rero iragaruka ubu ngubu kaba ari Bar 2024 ifite umwihariko abanyarwanda benshi batashakaga wuko noneho nta kipe mu Rwanda dufitemo ariko muzihangana cyane muzahitabira twebwe rero nka The Choice Live tugiye gukurikirana ibigiye kubera hano muri no minsi igera kuri 7 kuva kuri itariki 24 kugeza ku itariki ya mbere ariko by'umwihariko uyu munsi nka opening ceremony hari abahanzi benshi bararirimba ba The Kone Gold hari inganzo ngari zirakora muri opening ceremony hari ndetse na Juno kizigenza huha abona baraza kubakora ariko twebwe icyo tujye kubanza kureba icyo tujye kubanza kureba tugiye kubanza tuvugane n'abantu bari hano bitabiriye imikino batubwire ese iyi ni imikino biteze gute ese bari gushyigikira he makipe n'ibindi byose bijyanye n'umwuka uri hano ku bantu baje kureba iyi mikino icyo twakubwira rero stay in touch guma kuri The Chase Live ukomeze umenye byinshi kuri ino bare 2024 nge nitwa Fabros Sere no sportif ukunda sport muri rusange. Ah duhuriye hano kuri BK Arena hagiye kuba season ya kane ya Bar. Ese ni mikino witeguye gute? Ye ni mikino niteguye neza nubwo nta kipe hano irimo ariko tuzaryoherwa. Kubera cyo kuvuga ko tuzaryoherwa kandi nta kipe hano irimo. Nta bushobozi yo twatumye ntabwo yari ifite nize zirimo kuko zagaragaje ubushobozi no guhangana zigomba kutwereka umukino mwiza rushanwa rizaba ari ryiza. Sasa nk'umuntu wambwiye kuri umu sportif ukaba witeze ko tuzaryoherwa kandi nta kipe yo mu Rwanda irimo ni igiki nk'umuntu wasigaye mu rugo uri iwabo ataje kureba izi match ni iki wamubwira ku buryo bwo ku munsi w'ejo azaza kureba imikino y'ejo cyangwa se namukanya saa mbiri match yindiraba? Ikintu namubwira yaje kureba ni uko urumva ari umuntu usanzwe ura basket areba revo yahangaha afata kube nk'inshuro nka 7 byibura cyo namwizeza ni basket ifite ireme donc ni ishusho ya basket nyafurika iyo ariyo ukwiri kuko ni ahangaha azayirebera ibyo zose zirahari revo iraza kuba iri hejuru cyane iri hejuru mwarabu ijambo ararihorana ugikurikira n'ikintu cya music se akareka Nubu n'abahanzi bazaririmba hano muri bare ntawuzi nzaba abanyarwanda yewa muziki nicyo kintu cyanyihishe ariko n'ubundi ni abanyarwanda bazaririmba banyeye bo ndabazi ba Juno ba The Ben ba Bwiza hari umuntu se uvuga uti kabisa mfite amatsiko yo kureba performance ye by the way wenda nko kwapdatinga nk'umuntu udakurikirana muzike uyu munsi yararimba Juno kizigenza inganzo ngari muri opening ceremony ndetse na Adekunle Gold ari wako wigomba ku munsi hanjye ko nkunda ibiri traditionnel urumva nk'inganzo ngari hari amba mparyamye wese se kumbona uri umwana kumbona uri mugenzi wanjye wapi gutse umuntu wo ku myaka yavuga ngo ukunda traditionnel
Dore iyi stade nayikozeho ikiyede ya mbere. Wakoze iki? Ikiyede kwiriya stade yubakwa bwa mbere. Wakoze ikiyede bubaka ino stade. Uravuga stade Amahoro cyangwa ino arena? Amahoro. Arena ni ejo bo. Durumva nashaje se. Kazi ni kazi. Angwa ndakwemeye cyane. Uri muzima? Yeah, no fu. So tukurekura tugiye kureba Al Ahly ikina na Cape Town ubwo niyo muri Libya turebe Al Ahly yo mu Misiri ikina na FUS Rabat naye makipe yiteze ko uyu munsi araza gutana insinzi umwarabu ijambo ararihorana Al Ahly zombi zirayararana uyu munsi ariko na FUS Rabat se siyo mu barabu FUS Maroc nayo narayitegereje ari kubona iri ntago ya convince nkara iri buri Al Ahly ewa iri hejuru Sawa urakoze cyane uryo herwe n'umukino Sawa sante fa Sawa Anita Samira Anita na Samira duhuriye kuri BK Arena first of all muje gukora iki Kwari tuzo kuri basket Nawe se cyane uje kuri basket Iyi ni nzu ugiye gukomatanya icyambere nyamukuru wa mugari ni basket ni bare ya 2024 season ya 4 ariko akaba ari nabahanzi baraza kuririmbamo ari Ade Conley ari Juno Kizigenza ubundi muri ibyo bibiri niki kikuraje ishinga cyane Jechia ichinda shinga no club basketi, and then ingana reba nyine na wa wenye wa kushobali kuriri imba nyine, wali ubjine. Na yu nukwe mizu? Igo, ichinshish gazi chane ni basketu wondi, kwa abahanzi wo. Abahanzi wo, uhora babo, nani kujie kufuga? Ariko, none se na adekunu uhora mubona? Oya, ariko nyine, urumva kwitabira ibintu nk'ibi. Akenshi tuba dushishikajwe nyine n'ikijyanye n'umukino cyane kuko niba kibereye hano iwacu ni ngombwa ko tugomba kubishyigikira hari abantu benshi barimo bavuga bati ntago turaza kwitabira nta kipe mu Rwanda irimo n'icyo yo wababwira okay turababaye ko nta kipe yacu ihari ariko ntago twabara gusupportinga nyine ababene wacu bo muri Afrika n'icyo witeze kuri no bare ya 2024 icyo niteze no kubanza tukareba abazatsinda abazagera finali ubundi tukamenya uko bimeze hari uha amahirwe cyane se cyangwa bose urabona ari cyo nyine nakayahaye iwacu ariko ntibarimo sorry okay ndakeka ari ibyo usibye uyu munsi kuri uyu munsi wa mbere hasigaye indi minsi itandatu hari abahanzi hari amakipe azakina urateganya kwitabira ino mikino yo ikino cy'umweru cyose cyangwa n'uyu munsi wenda ukaza no kuri final cyangwa se undi munsi wo hagati wavuze uti wenda hano hazaririmba Kenisol ni ihe minsi uteganya kwitabira muri ino bar ya 2024 nakifuje kuza buri munsi ako bitewe n'uko ndo muri atabana kanya cy'umweru cyose uko nzajya mbona kanya nzajya nza ako of course kuri finali nyine ndabyumva Okay, ndakeka nari kwemeza. Nanjye niko bimeze kubera akazi ntagwaza buri munsi ariko tuzagerageza. Tubonye umwanya twaza. So usibye rero ino mikino ya bari nkuko mwabivuze harimo n'igice cya entertainment ku bahanzi bazagenda baririmba uza abahanzi barimo ba Kenny Soul, ba Rine Sano, ba Juno, ba The Ben. Hari umuhanzi ufana wabuze kuri lineup? Eh, of course. Inde? Ntabwo ugiye kumuvuga ariko arahari no watubwira nk'umuhanzi wifuzaga ko wabona kuri lineup ya bare reka duhere kuri wowe inde nka Davis de kuko eh araryoshya urubyiruko cyane kuri urubyiruko abari sawa cyane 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 akunda n'umusanzwe ubwo niyo mama ubusanzwe ukunda Davis de cyane hari indi nimbo ye se watubwira yakunyuze cyane kurenza izindi umu design yo tugeze mu ndirimbo biranga ariko nyine ndazizi nuko namenye amazina ariko ndazizi no ukunda Davis ukaba nta ndirimbo ye nimwe wamenya hari ya dede dede nuko mana amazina cyane ariko ndazizi
hari se nk'akantu gato yoshobora kuririmba oya nagi ijwi ryanjye ryari naka oh no kandi ubwo numva ufite ijwi ryiza umuntu yumva kabisa akavuga ati ngo yashobora kuva mu muhanzi oya ibintu byacu ni ibyanyu fashion ibintu byanyu ni fashion ibyo kuririmba rwose byara yabantu musanzwe muri abamodose cyangwa se muri aba stylist yeah fashion model fashion designer oh model I'm a designer yeah byiza cyane ubwo ngubwo ndakekana ibyo ngibyo ariko hanze kutubwira umuhanzi ufana wabuze mu hano so ngere mfana abahanzi benshi gusa mu bakobwa uwo mfana cyane arimo Aline Sano Aline Sano kandi arahari arahari so I'm proud of her ndabyishimiye cyane wenda n'abatabonye ko bajyamo tubizi ko wenda byose bose byari gukunda ko bazamo kubera naho utaha akantu gato ku ndirimbo ya Sano cyane nk'uko nabikubwiye rwose kuririmba ntabwo ari ibintu byanjye ndamukunda cyane uramukunda cyane byibuze tubwire nka titire mwe ndirimbo ukunda cyane ya Sano hari mwiza hari nyinshi cyane nyinshi cyane nyinshi cyane se mwiza wenda ubwo suko ivuga kuri story y'abakobwa of course naho indirimbo nka Fake G wapi Fake G nyine numva ni ikibazo se nyine Fake G nawe urabyumva Fake G ngo ni nziza cyane eh ni nziza nse si yavugishije ukuri ni nk'ukwe kuri nk'umurongo umwe yavuze muri Fake G ukavuga uti sano iyi ndirimbo noneho urangome nawe icyo gihe naba ngiye kumupromoting oya ariko nk'umuhanzi wakoze nk'umuhanzi wakoze igihangano wakunze ntabwo wabura kuvuga nk'akantu kakunyuze cyane nyine akanyuze nyine nose binavugamo si ukuri nk'iki nyine umurongo umwe kuriya nyine umujama gutesa kandi wowe uri serious cyangwa nyine byo kuzikwatsa umuriro udashobora kuzimya so murakoze cyane Ya, uri kumwe n'umufana utagikora cangiranye umuhoriga aka gikona. Muje mwambaye imyenda ya bale se mwambaye mwisize n'amarange y'amadrapo y'igihugu ariko tuzi ko nta kipe mu Rwanda irimo kubera iki? Muvandimwe. Urabona ko kipe twado yari ihagarariye igihugu yavuye mu ariyo bita APR basketball. Yes. BBC. Urabona hano muri rusange. Urabizi hari kuno kipe runaka igihugu gitegura irushanwa hakabamo kipe. Bikanga ngo ko biyambaza abasportif. Ubu tuje hano nk'abasportif nk'abagarira igihugu. Utana bo twisize tuturangi. Ubu ni urwanda nta kipe dufite. Tuzafana ekipe zose mu buryo bwo kujya stade Tambarusa. Ya. Izo ikipe yose zagiye muzagifana? Eh bikomeye cyane je twe turi mu kazi. Nisi ubwo zagiye bigenza ute harahira zagiye tsinda ufane Cape Town tsinda ufane. No vanga niba hari game by'ikeshatu. Tuzadutazirangi. Muvandi binambwira birashoboka ibi nakubwira nibyo dore ko ibintu biteye twebwe nk'iyi mikino twayakiriye nk'igihugu noneho nkatwe nk'igihugu tugomba kugaragaza urukundo kw'iyi mikino twakiriye tuyishimiye kandi ikindi twebwe turi abafana international niyo mpamvu tugomba gutanga show kugira ngo babone ko mu Rwanda dukunda imikino yego nini se ubwo kuki mutiyoroganije gutya ngo umugabane umwe avuga ati ndafana harahira Libya fane Cape Town uvuga ngo hari ubuyobozi nebwo bujye kutworganiza eh kujya twese badushyire muri buri range tugira adresse tubarizwamo aha ubwo ni vango urajya muri range y'iburyo afane Libya undi urajya muri range afane Cape Town izitsi itsindi ari yose twebwe dukunda igihugu na ekipi dufitemo iduhagarariye twebwe ni ishema ry'abanyarwanda kujya stade Tazambara ubusajya babamo abantu kugira ngo n'ubundi Barca nagaruke ibyo n'ikindi gihe ariko butata zagira yaransebeje ni ekipe yawe nkunda pe football club nakunda basket nkakunda urabizi tu finali ku Gisozi ntitwabashe kujyayo aho kubera Imana ejo tuzajyayo usanzwe ufana APR gikora cangiranye ku ma YouTube hose OG gikora cangiranye mu Rwanda mukuru ari kizere se uyifitiye ku mwaka utaha izagarukara bikomeye
hariko rwose none tuzaje twara hano mu rugo se imyaka itatu international ngo muvandi turi kumwe nani gikona international papa gikona gikona na gikona international yandika ubitandura gikona international gikona changiranye yes good ariko bose akaba ari bikona ariko ikipe ngo yarabashebeje apere reka mwibire secret aba ari umubyizi mukwe nako batagize twaravunikishije muvandi turavunikisha twaravunikisha gute babade bande bose nta kuntu tutagize kuko urumva twanatsinzwe n'umukuru w'igihugu yari ariyo ariko se ko bavunitse kuri match ya nyuma kandi ubundi mwari bumaze iminsi mutsindwa match ya nyuma buriya rero n'ubureba turi hano muri arena ushaka gutsikira ukavunika kandi winjiye uri muzima bagusa turi muzima sibyo urupfu ni nk'uko ujya kumva kumva ngo umuntu yari muzima aguye muri dushe akaba arapfuye ubwo rero nkanjye gikona international twebwe icyo tuje ni ugushaka gushyigikira bagenzi bacu sibyo urabona twebwe nta kipe yo mu rwanda irimo ariko nkatwe nk'abafana bakuru abona ko twitabiriye sibyo kuba twitabira turagira ngo tudasebye u rwanda rwacu batabona yuko nta mufana urimo sibyo ese mwaje nk'abafana ba peri gusa cyangwa n'abandi bafana bakuru oya bahagarariye igihugu ni muri twese ni muri rusange sibyo bivuze ngo hano harimo abafana basanzwe bafana harimo aperi harimo reyo harimo kiyovu ayesi kigali iki twese turata twese no gutereza umugozi umwe sibyo twese urumva turi nk'igihugu no gutereza umugozi umwe kano gatepe kaze kuvuga akira kasandi sana gutereza umugozi gikora cyagirange kamwe kamwe usanzwe ufana iyi kipe njyewe mbaze nkunda we mama zo mfana se urajya uzajya umbimba ukwese usanzwe ukunda iyi nkunda rayon sport ariko aka kanya waje naje muri bare iyi ni imikino yabize ni imikino yabize iyo nagiye kwa ngaho ni ngo ni imikino y'abanyabwenge y'abanyabwenge none se ntabwo wakina handball utarize ntiwakina volleyball utarize ntiwakina basket utarize ese ka wabumbwiye ko usanzwe ufana ariyo nk'ubu wa peri iza kuba ihari wari kuza ukayifana njyewe nese ko yari kuba ihagarariye igihugu yari kuba ihagarariye kongo cyangwa abarundi u rwanda ni u rwanda nyine ariko hari abafana bawe twagiye tubona aperi ijya gukina n'umwarabu bakaza bagafana umwarabu nicyo wabwiye abafana bariya ni ibitekerezo byabo ni akazi kabo ngese ntabwo ngendera ku bitekerezo bya mayibobo ndi umuntu w'umugabo mfite abana uravuze ngo abo ni mayibobo abo ni ingegera badakunda igihugu cyabo turi kumwe nande urakoze njye banyita ubundi ubusanzwe teoneste tuyisingiza gikoni interinasiyonari nyamirambo ariko mwese muri bikoni ariko sahizi noneho sahizi twebwe gikoni interinasiyonari nyamirambo sahizi ntabwo twaje mu buryo bw'igikoni twaje mu buryo bwo guteza imbere igihugu nk'uburyo bw'igihugu sasa rero bakaba mbere bavuga ngo ni abagabo natwe turi abagabo buriya uburyo yadukoraza turi hanze nitwe tubizi ariko twese turenzeho icya mbere ni uko tuje muri bare tuje gufana yabakoroze guteze yabakoroze cyane kaberi uretse no kuvuga ngo ni umugabo ubundi ntabwo ari umugabo ni n'igisambo oya kaberi nyine reka twiremere bare turi kumwe n'andi rata mbese kubo wasanzwe ufana iyi ndi kubona ibikoni interinasiyonari nabonye kaberi nawe uri igihe reka tubyorere iyo mvuze ngo korubone igikona interinasiyonari kabisa tugiye kureba bare itarimo ikipe n'imwe yo mu rwanda aperi yasezerewe uri gukubita ni bare witeze ko izagenda gute so nyine ubivuze neza nta kipe yo mu rwanda irimo so hano ngiye ikintu kinzanye ni ibyishimo by'abafana ntabwo ndi gufana nakubwiza ukuri kwanjye kurimo ni umurindi ukaza ukaryoshya imikino gusa so nk'uko n'ubushize naje hano ntwara igikombe niyo mpamvu ngarutse hano kugira ngo ibyo byishimo nongere mbibone aho ngaho ni sawa cyane yesi bimeze gute freshman hano ndi kubona amafana w'ikipe ya peri gusa nubwo ikipe yanjye apesa yavuyemo ariko twebwe dufite morale no gutera ingabo mu bitugu ibihugu byose byitabiriye ino bare mu rwanda rwacu rwatubyaye tukaba turi abanyarwanda ofukozi nubwo nambaye bare ariko ndanarimo umwenda w'igihugu cyambyaye amavubi wayibonye yesi wambaye neza uyu ni umuterankunga wanjye inyambika uru ni urwanda rwambyaye sibyo ariko nubwo igihugu cyanjye nta kipe n'imwe irimo ariko turi inyuma y'abanyamahanga turashaka iri rushanwa
rirangira neza rigatangira neza rikanasoza neza murakoze bareka kuvuga nabi sigaye nitwa fande nago nyamvuga nabi nakibazo ntamumara yikuvuga nabo ubundi reka nizo byagenze bita kirazira ahubwo nuko twe twaburanye bari bagiye baransiga kugenda inyuma y'abayoboye uje muri bare duhure kuri BK Arena uje gufana iyi kipe yego ko njyewe nje nk'umufana w'igihugu cy'u Rwanda none se hano hari amavubi arimo ni amavubi arimo ariko nabo babibone bavuga ati twageze mu Rwanda dusanga abafana urumva nubwo twavuyemo nta kibazo twe nta kibazo gusa babone ko twebwe nk'uko twaryakiriye dushwanyaguza bafite abafana zose turazifana kugira ngo natwe bacangirange batwinjirize kwa kundi nta kibazo wasanzwe ufana iyo kipe ikipe yanjye ni igikomere ikipe mfana nabo bazamenye nko kare mfana ni igikoni nanjye banyita fande igikoni ngo arabizi ni inshuti yanjye aha ngaha duhagarariye uva ngo twebwe duhagarariye u Rwanda ko natwe mu Rwanda irimo ase baratakana tuvugire rero gato twumva ko ari tayari reka nge eya twebwe ubu ngubu ni ukuvuga ngo kubera ko na kipe yo mu Rwanda irimo ariko twebwe kubera nk'abanyarwanda dufite ikinyabupfura turi abantu beza twakira buri wese uganya u Rwanda tukamwakirana urukundo tumufata nk'umunyarwanda tukamwakira nk'umuvandimwe bivuze ngo wazanye umurindi muri stade ariko nta kipe uje gufana twebwe tuje gushyigikira buri wese witanze akaba aje muri arena ni ukuvuga ngo umuntu wese wagize ubwo butare kuza akaba aje gukinira mu Rwanda tugiye kumwakira buri wese tuyabakira ku rwego rungana nta kibazo bose n'abavandimwe asante Yes turi kumwe na CDK umwe mu banyamakuru b'imikino mu Rwanda ariko by'umwihariko uzobereye mu mikino ya basketball ndabesha no kugerageza ari muragira amahitamo akavatire kahitemo arebe aho bye ntago wabikurikira byose okay wewe wahisemo basketball bari yoshyiramo imbaraga cyane yego nubwo bitavuza ko uko uvuga ibindi ukora ibindi ariko fukasinga kuri basket ukaba ariyo kurikira bitavuze ko nibindi tabikurikira. CDK nuhe mwihariko wa bare 2024 kuri bare zose eshatu maze kureba. Abwa mbere na mbere ikibazo gikomeye mwihariko wa bare y'uyu mwaka nuko nta ikipe y'u Rwanda irimo. Mu mikino ya nyuma nibwo bwa mbere byabaho kuva iri rushanwa ryatangira cyangwa ryatekerezwa agana mu mwaka wa 2020 imbere gato ya Covid. Kuba nta ikipe y'u Rwanda irimo navuga ngo niko gashya niyo matsiko mfite iraza kuba bimeze gute ubwitabire buzaba bumeze gute muri iyi minsi yose nicyo niyo matsiko mfite ariko bitewe n'igihugu cyacu na organization y'igihugu cyacu navuga yuko nta mpungenge mfite nta mpungenge ufite urateganya ko n'ubundi ubwitabire buraza kuba buri hejuru nibyo wenda abari ko kurikira amashusho yanyu barabibona so far ngiye ngongeza anga kuri arena ntunguwe n'ubwitabire urabona hari urubyiruko n'ubundi basket ni sport y'urubyiruko cyane babona abantu ni benshi bafite amatike yabo barerekana uko bayaguze dore ko bari banadutangarije yuko amatike yashize sold out ntago wayabona ndavuga ngo ni byiza ku banyarwanda byiza ku gihugu cyacu kuba ino mikino nubwo nta ikipe y'u Rwanda kwirengagiza ko nta ikipe ihagarariye u Rwanda irimo ariko abasha kubona abantu bangana gutya bari muri baza kureba ino mikino nabatse bravo ku banyarwanda nikigaragaza ko badashaka kugaragara ko igihugu cyabo cyaseba cyatiba ibaba ku ruhando mpuzamahanga kuko amashene arenga 20 agiye kwerekana ino mikino mu nzu nziza nk'iyingiyi igihugu cyatwubakiye umukuru w'igihugu cyacu ndavuga ngo ni byiza cyane ku banyarwanda muri rusange ibyo hari abafana bamwe babimbwiyeho ariko abenshi biganjemo n'ubundi abafana ba APR benshi banyuze hano kabisa bagenda batubwira bati dushaka ko nibanagenda bazatwibuka ariko se ku bandi bafana bandi makipe wenda twavuga ati nuko APR yavuyemo wenda bari kwikonsora niki wabwira abandi bafana bandi makipe yaba ya basketball n'abandi bafana basketball ntabwo mfite impungenge z'abandi abakunzi ba basket bakunda basket ntabwo bakunda amakipe ntabwo bakunda ikipe bitandukanye n'umupira w'amaguru umupira w'amaguru mu Rwanda abantu bakunda amakipe ntabwo bakunda umupira
abantu bakunda amakipe muri basket abantu bakunda basket bivuga yuko nubwo na APR nta irimo nubwo na Patriot irimo ariko tuvuge ko APR yari ihagarariye hano itarimo abantu bakunda basket iryo kintu gitandukaniro ririmo nabandi bafana ngo ni bwaganiye n'abakunzi ba APR ni byiza niba baje ni byiza yuko bari hano ni byiza ko baza gukicya ibyiza no kureba bagutsinze kuko at the end sport ni icyo wakurushije ni iki na urebe icyo wakora kugira ngo ejo nejo wundi kuko ntago biguhagarariye uri muri championat uri muri competition bishobora ko ejo wazagaruka ukaba wakwitwara neza so uyu munsi dufite imikino ibiri Al Ahly Libya Cape Town dufite Al Ahly ndetse na FUS Rabat twitega iki ku mikino uyu munsi ni imikino ikomeye Labor hari yagwata uyu mukino wa Libya ndetse na Cape Town Al Ahly Libya na ekipi ishaka guhura n'ikipe izaba iya mbere birumvikana ko ikipe itsindwa izahura n'ikipe iza gutsinda hagati ya Al Ahly yo muri Misiri ndetse na FUS Rabat birumvikana ko byose ni imikino ikomeye hakakurikiraho umukino nawe ukomeye ninde uzigaragaza uwa mbere ninde uza gutangira ari uwa mbere uzagira amahirwe yuko muri kimwe cya kane yahura n'uwa nyuma automatically abafite amahirwe yo kugera muri kimwe cya kabiri kirangiza so navuga ngo tugiye kureba match nziza z'amakipe meza yitwaye neza mu maconference Al Ahly yatsinze imikino itanu itsindwa umukino umwe muri conference ya Nili wabo ekipe ya FUS Rabat yabaye ya mbere muri conference ya Karahari imbere y'amakipe akomeye nka Petro de Rwanda navuga ngo ni match iza gukomera ni match y'amayeri tactique nyinshi na barabu bose basket yabo yihuta shoots nyinshi cyane navuga ngo turaza kureba matches abantu bari hano kuri arena baje kureba ino mikino navuga ngo baraza kureba matches ziryoshye zigiye kubumburira icyumweru gikomeye cyo kumenya ninde uzatwara bar ya 2024 edition ya kane ino mikino itangiye uti ninde uzatwara bar hari amakipe nk'abiri byibuze uvuga uti yaya amakipe muyitege muyatinye abiri competition bifite uhabwa amahirwe ni Al Ahly ya Al Ahly Al Ahly ya mu Misiri ni nayo ifite igikombe defending champion uwo nguwo mu amahirwe ye FUS Rabat uko yitwaye hariya ni mikikwereka yuko nayo nibwo bwa mbere ije muri ino mikino ya bal ari ikintu ishobora kuba yakora ariko ikinyuranyo mu mikino ya bal kirimo kiragabanyuka kubera ubushobozi amakipe abona banashyiramo bitagutungura niba imvuze ushobora kubona igitunguranye kubera ko ikinyuranyo kiratandukanye kirimo kiragabanyuka ikindi cya kabiri hari uburyo amakipe yahawe bwo kongeramo abandi bakinnyi muri ino mikino urumva amakosa yabaye kwibeshya byabaye mu maconferences hari umwanya wo kubikosora navuga ngo uwo mamahirwe cyane ni defending champion impamvu afite igikombe cya kabiri umutoza bari kumwe Bosch afite igikombe ibikombe bibiri bya bar yatwaye ari kumwe na Zamalek agitwara kumwe na Al Ahly isezi ishize aragarutse abaza uburyo bwo gutwara igikombe so uwo nguwo umwe ndamuha amahirwe abandi ntibabirwanire bancalenjinge bampuruve ariko Al Ahly niwe mpa amahirwe Yes nkuko rero mubibonye hano kuri BK Arena imikino igiye kuba yatangira hagiye kuba opening ceremony twaganiriye n'abantu benshi batubwira uko biteze iyi mikino batubwira abanyarwanda ese ko bari kuyitabira ku bwinshi kandi nta kipe yo mu Rwanda irimo badusubije abafana ba APR twaganiriye abanyamakuru twaganiriye batubwira byinshi twakitega Sidiki yabwiye ko mukwiye kwitega ikipe ya Al Ahly ndetse n'ikipe ya FUS Rabat zigiye no kuba arizo zifungura imikino ya bar 2024 twabwira ngo rero stay in touch kuri The Choice Live turaza gukomeza tubagezaho n'ibindi biganiro yaba ari ibijyanye n'iyi bar ndetse n'ibindi byose muri rusange The Choice Live